Nongeye kunezezwa cyane no kubana namwe muri aka kanya keza k'igiciro kinini ko gusangira ijambo ry'Uwiteka, ijambo rya Data, ijambo ridusubizamo imbaraga, ijambo ridukomeza, ijambo ritwubaka uyu munsi wa none. Iryo jambo turarisanga muri Zaburi ya 34. Reka dubanze dusenge, dusabe Umwuka aze adusobanurire, Umwuka w'Imana tumusabe aze abe ari udusobanurira ijambo, ndetse anarisige, arisige amavuta, turusheho kuryumva neza kandi ritugirire umumaro. Reka dusenge. Bene Data, Mana, turagushima cyane ko waduhaye impano nziza, impano y'Umwuka Wera. Umwuka Wera ni umufasha wacu, ni umwigisha wacu. Turagushimye ko ari kumwe natwe kandi niwe ugiye kutwigisha byose. Tubisabye mu izina rya Yesu Umwami wacu, amina. Mwene Data, tugifatanya iri jambo, nagira ngo ngusabe ntujye kure, fata aka kanya gato cyane tubane, ntabwo dutinda, ariko usogongere kuri iri funguro ry'Umwami wacu. We gusogongera gusa, ahubwo urifungure rijye muri wowe, mu mutima wawe, kandi riragufasha pe. Wijya kure, reka tubane iyi Zaburi ya 34, duhere ku murongo wa 2. Turasoma imirongo mike cyane, maze ubundi tuyitekerezeho, tuyishyire no mu bikorwa. Haravuga ngo: "Nzahimbaza Uwiteka iminsi yose, ishimwe rye rizaba mu kanwa kanjye iteka. Uwiteka niwe umutima wanjye uzirata, abanyamubabaro babyumve bishime. Nzahimbaza Uwiteka iminsi yose, kandi ishimwe rye rizaba mu kanwa kanjye." Guhimbaza Uwiteka bifite imbaraga, bifite umumaro. Iyo duhimbaje Uwiteka, nayo iranezerwa, ikaduha imigisha myinshi. Imigisha ngo tukayigomororerwa, ikamanuka ari myinshi, kuko ufashe igihe cyo guhimbaza Imana. Iminsi yawe yose ukiriho jya ubikora, uzajya ubona ishimwe, uzajya ubona umumaro, kandi uzanezerwa. Ndetse n'abanyamibabaro nabo ngo bazishima, ndetse nabo bazanezerwa kubera wowe, kubera amashimwe ufite. Nimufatanye nanjye guhimbaza Uwiteka uyu munsi wa none. Ndabatumiye bene Data ngo dufatanye mu buryo bw'umwuka duhimbaze Uwiteka. Hari ubuhamya hano buvuga ngo ku murongo wa 5 ngo: "Nashatse Uwiteka aransubiza, arankiza." Haleluya! Nanjye ubwanjye naramushatse Uwiteka, aranyumva kandi yaranshubije. Ndabivuga, nushaka kubimenya ko yanshubije uzambaze, nzagusobanurira. Ngo bamurebyeho bavirwa n'umucyo, mu maso habo ntihazagira ipfunwe ukundi. Nureba ku Uwiteka, mwene Data, you will shine, uzarabagirana, mu maso yawe hazarabagirana, uzanezerwa, uzishima, ndetse ngo ntabwo uzongera kugira icyitwa ipfunwe. Ipfunwe ni shame mu Cyongereza. Ikintu cy'ipfunwe mbese ni nko kuba wumva utinye, ukaba wakwihisha n'abantu, ukagira ikintu cy'isoni, ukihisha. Ariko hari ibanga rikomeye: nureba ko Uwiteka uzahita urabagirana, umucyo w'Imana uzakuzaho, mu maso hawe ntabwo uzongera kugira isoni, ntuzongera kugira ikintu cyitwa ipfunwe, ntuzongera kumva ko hari ikintu kigucira urubanza muri wowe, kigutandukanye n'Imana, kuko uzaba wayirebyeho, uzaba wahindutse, uzaba wegereye Imana. Kwegera Imana ni ugusenga, ni ugusoma ijambo ry'Imana, ni ugufata umwanya nk'uyu ukumva ubutumwa bwiza, maze bukaguhindura, ugahinduka mushya, ugahinduka umuntu w'Imana, wubaha Imana, utari mu byaha, ukava muri bya byaha bigutera isoni. Ese wari uzi ko ibyaha ari byo bituma umuntu agira ipfunwe? Umwijima nibyo byaha. Iyo ubaye mu mwijima nyine ntabwo uba wegera Imana. Ariko uko wegera Imana, kuko yera, igusiga amavuta, igusiga kwa kwera kwayo, maze ntiwongera kugira ipfunwe. Imana ishimwe cyane, haleluya. Umurongo wa 9 hano, Zaburi niho tukiri ya 34, ku murongo wa 9 uze kuhareba, haravuga ngo: "Nimusogongere mumenye yuko Uwiteka agira neza, hahirwa umuhungiraho." Haleluya! Gusogongera ni nko taste it mu Cyongereza. Taste it, taste a little bit, sogongeraho gake, umvaho gakeya ku ijambo ry'Imana, umvaho gake. Iyo ushaka gutesta utetse wenda nk'ibyo kurya, ufata gake ku kayiko, ukumva biraryoshye. Nawe gerageza, sogongeraho gakeya k'Uwiteka, umenye ko Uwiteka agira neza. Mwene Data, niba utarasogongera, sogongera. Niba utari wumva uburyohe bw'Imana, uburyohe bwo kumenya Imana, uburyohe bwo gusoma ijambo ry'Imana, uyu munsi sogongeraho, uyu munsi taste it. Haleluya! Umvaho gake. Abakunda guteka murabizi, ntabwo urangiza guteka ibyo kurya byawe utumviseho gake. Gutaho, taste it, mwaho gake wumve. Hano muri Kinyarwanda hano baravuze ngo nimusogongere, sogongeraho gake. Abajya banywa inzoga ngo barasogongera. Iki ni Ikinyarwanda, sogongeraho gake wumve ko biryoshye. Uyu munsi wa none Imana iradutumira ngo nimuze musogongere, musogongere ku bwiza bw'Imana, musogongere ku ijambo ry'Imana, musogongere mu guhimbaza no gusenga. Sogongeraho gake wumve, uramenya yuko Uwiteka agira neza. Haleluya! Hahirwa umuntu umuhungiraho. Ndahirwa Jose, narahiriwe kuko nahungiye ku Uwiteka. Nta handi ubuhungiro nabubonye, nta buhungiro bwa hano ku isi, reka da, ntabwo. Yewe n'abavuga ngo barakize cyane, tujya twumva ngo bafite za miliyoni, nkunda kugereranya ibintu nk'ibyo, ariko iyo badafite ubwiza bw'Imana, iyo bategereye Imana, iyo badasenga, iyo badafite ijambo ry'Imana, nta mahoro bagira, ipfunwe, nta munezero, nta byishimo, bahora ari muri koco koco koco. Ariko iyo utesite ku ijambo ry'Imana, uraryoherwa, ugakomeza uraryoherwa. Uyu munsi wa none taste it. Haleluya! Imana ikugirire neza, mwene Data. Reka ne kugutinza, reka gusa ngo twubahe Uwiteka, mwabera mwe, kuko abamwubaha batagira icyo bakena. Reka twubahe Uwiteka. Wa mwera we, wa muntu w'Imana we, tugume muri iyi nzira twatangiye, tugume aha. Twararyohewe, twarasogongewe, njye narasogongeye, nararyohewe, nawe ndizera ko ari uko. Ngo dukomeze twubahe Imana, ntacyo tuzakena. Haleluya! Reka dusenge. Mana Data, turagushimye, turagushimye kubwo ijambo ryawe, turagushimye ko ijambo ryawe riryoha. Twarasigongeye, turumva ijambo ryawe riraryoshye, ijambo ryawe ni ryiza, gusenga biraryoha. Ndagusabye Mana ngo utugirire neza, utubashishe tugume mu nzira yawe, izina ryawe uhabwe icyubahiro. Ndagushimye, ndaguhimbaje ko twumvise kandi ko ugiye kuduha ibirenze ibyo ngiye nsabye byose. Mbisabye mu izina rya Yesu Umwami wacu, amina. Inshuti zanjye nkunda, bene Data duhurira hano kuri Pure Gold Channel, ndagusabye rwose kugira ngo ukomeze unezerwe kandi ukore subscribe niba utarayikora. Niba warayikoze, Imana iguhe umugisha, kandi usangize n'abandi, usangize n'abandi. Imana ikugirire neza. Turi kumwe, tuzakomeza ubutaha. Umunsi mwiza kuri mwese, bye bye.